Ndabasuhuje cyane bakunzi ba Gasago Music TV. Umuhanzi wanyu Gasago Pascal mukunda gukurikirana ku biganiro, ku ndirimbo zigiye zitandukanye ziganjemo amateka. Mubona ko haba harimo ibicurangisho gakondo, inanga, umuduri, iningiri, na za gitari ndetse n'ikembe. Ibyo rero biba bihishe amakuru y'amateka. Ni nayo mpamvu ngenda mbibona muri za comment zanyu mugenda mushyiraho muvuga muti: "Ariko ibi bintu birimo amateka, uzajya udusobanurira." Nagira ngo rero nshimire abakunzi ba Gasago Music TV. Ni nayo mpamvu buriya mbafashe umwanya nk'uyu kugira ngo mbashimire mbikuye ku mutima. Ndabashimiye cyane rwose kubera ko mukunda kudukurikirana kandi mukaduha za comment, ibitekerezo byanyu byiza, inama zanyu nziza, ndazibashimiye cyane. Muzajya mukomeza kudukurikirana rero mu biganiro nk'uko bisanzwe. Tubahishiye ibiganiro byiza by'amateka nk'uko mugenda mubidusaba. Mubona ko tugenda tuganira mu buzima bw'ahashize, ndetse nkabaha n'ubuhamya bw'ahashize n'ubuhamya bwo mu gihe cya none nk'uko mugenda mubidusaba mu bitekerezo, kandi byose tugomba kugenda tubyubahiriza nk'uko abakunzi bacu muba mugenda mubidusaba, kandi mukerekana ko mudushyigikiye kuri subscribe, comment, share, kugira ngo mubisangize n'abandi. Ibyo byose tugenda tubibona ko ari byiza kandi ko mubikurikirana. Niyo mpamvu rero nagira ngo nk'abadasanzwe babikurikirana, muzajya mubibona mu buhamya, mu ndirimbo, cyane nko ku ndirimbo mbona mwakunze, indirimbo y'ubukwe izwi ko ngo "Bambaye ibyera baraje", "Bambaye ibyera we baraje". Iyo ndirimbo turabibona cyane ko mwayikunze. Ni nayo mpamvu mba nafashe umwanya mwiza nk'uyo kongera kuza kugira ngo tuganire, mbabwire ko ibyifuzo byanyu tugenda tugomba kubyubahiriza nk'uko mwabidusabye. Imbere ahangaha rero hari byinshi tubahishiye, muzagenda mubibona mu biganiro nk'uko mwagiye mubidusaba, tubikurikiranya ubuhamya nk'uko mwagiye mubidusaba. Turimo turabitegura neza cyane. Mbabwira ngo murahishiwe, mukunde gukurikirana Agasago Music, muzagenda mubibona byose nk'uko tugiye kugenda tubibashyiriraho. Murakoze.